Yesu, batiza Yesu, batiza Yesu, batiza Kristo, batiza, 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 haleluya, batiza Kristo, batiza, batiza, Simana, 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 Simana.
igihugu yarakiduhaye. Uwiteka nibatwishimira abanaki tuzabarya nk'imitsima. Ibyo koko twarababonye, abanaki niho barahari. Reka mbibutse hari icyo Imana yavuze kuri Kadeshi y'i Baruneya, igihugu yarakiduhaye. Uwiteka nibatwishimira abanaki tuzabarya nk'imitsima. Nibyo koko twarababonye, abanaki niho barahari. Reka mbibutse hari icyo Imana yavuze kuri Kadeshi y'i Baruneya, igihugu yarakiduhaye. Uwiteka nibatwishimira abanaki tuzabarya nk'imitsima. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, niyo Mana niyo Mana yonyine yumva gusenga, yumva gusenga kwacu. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, niyo Mana niyo Mana yonyine yumva gusenga, yumva gusenga kwacu. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, niyo Mana niyo Mana yonyine yumva gusenga, yumva gusenga kwacu. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, niyo Mana niyo Mana yonyine yumva yumva gusenga kwacu. arishimye. Abantu bane baratuzamura badushimye, Imana yumvise gusenga kwacu. Twese twazamuye haleluya, barishimye, barishimye. Twabonye Imana mu gihe cy'amakuba, twabonye Imana ituganirira, Imana yumvise gusenga, Imana ihimbaze. Kuva ndi muto none dore ndashaje, imvi zanjye zibaye uruyenzi. Sindabona n'umukiranutsi waretswe, Oya nishwa n'inzara, cyangwa mu rubyaro rwe rusabirize. Uwiteka amubambira amahema. Kuva ndi muto none dore ndashaje, imvi zanjye zibaye uruyenzi. Sindabona umukiranutsi waretswe, Oya nishwa n'inzara, cyangwa mu rubyaro rwe rusabirize. Uwiteka Amubambira amahema. Kuva ndi muto none dore ndashaje, imvi zanjye zibaye uruyenzi. Sinabona umukiranutsi waretswe, Oya nishwa n'inzara, cyangwa mu rubyaro rwe rusabirize. Uwiteka amubambira amahema. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, iyo Mana niyo Mana yonyine yumva gusenga, yumva gusenga kwacu. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere, iyo Mana niyo Mana yonyine yumva gusenga, yumva gusenga kwacu. Uwiteka Imana yacu iyo Mana tuyifitiye icyizere,
gusenga yumva gusenga kwacu Uwiteka Uwiteka Imana yacu iyo mana tuyifitiye icyizere iyo mana niyo Mana yonyine yumva gusenga yumva gusenga kwacu Uwiteka Uwiteka Imana yacu iyo mana tuyifitiye icyizere iyo mana niyo Mana yonyine yumva gusenga yumva gusenga kwacu Uwiteka Uwiteka Imana yacu iyo mana tuyifitiye icyizere iyo mana niyo Mana yonyine yumva gusenga yumva gusenga kwacu Uwiteka Uwiteka Imana yacu iyo mana tuyifitiye icyizere iyo mana niyo Mana yonyine yumva gusenga yumva gusenga kwacu Uwiteka Imana yacu tuyifitiye icyizere niyo Mana yonyine yumva gusenga kwacu. Manishimwe Haleluya, haleluya. Imana y'amahoro itugirire neza. Iri ni isezerano ryawe. Iri ni isezerano ryawe. Ngira buri wese yaramenyekanye cyangwa se yarabonetse uwo ari we. Ni ukuvuga ngo abantu bajya ku munzani ariko amaherezo ibintu bizagira gute bizasobanuka ariko bizajya kugera ku muherezo iyo minzane izo ntara utuyunguruzo umuntu azaba yarabona byabijya hagati havuze ngo gutandukanya ukijijwe n'udakijijwe bizagorana hari aho bizagera ibintu bigiye gute ibintu bisobanuka icyo ni kimwe icya kabiri rero ngo abantu bazaba batariyanduje muri ibyo bihe bikomeye abantu bazacamo ariko urumva ngenda bivuga nk'uwabyumvishe kera ariko uyu munsi wa none turabivuga kenshi cyangwa se abantu barimo kubicamo noneho rero ngo abantu bazaba batariyanduje bazaba batarivanze n'isi bazaba bararinze ubwere bwabo bazaba baragendeye mu ijambo ry'Imana bazaba muri ibyo byose muri iyo minzani yose muri izo ntara zigosora muri utwo tuyunguruzo tuyungurura ariko bo bakahaca gitwari abo bantu ngo bazaba ari bake ndetse bake cyane ngo abo batiyanduje ngo abo ngabo nibo Imana izuzuza umwuka wera mu buryo bukomeye. Haleluya, haleluya. Abo ngabo nibo bazaba imbarutso y'ubwo bubyutse ngo kandi Imana izabahagurukiriza mu mbaraga zikomeye ku buryo Imana izabakoresha iby'ubutwari. Uvuge cyane ngo amen. Wongere cyane ngo amena. Haleluya. Imana izabambika imbaraga zikomeye ku buryo Imana izabakoresha ibitangaza. Ibyo mwasomye muri Bibiliya muzabibona ku mugaragaro kubera ko Imana yakoraga kera na n'uyu munsi wa none iracyakora. Ubwo bubyutse ngo buzaba bushyigikiwe n'inkingi eshatu. Inkingi ya mbere ni ijambo ry'Imana ngo Imana izabuzuza, ijambo ritavangiye, ijambo ribohora bitari bya bindi by'ubusatuzi n'ibihimbano no kubeshya, ngo ahubwo ngo rizaba ari ijambo ry'Imana ritavangiye. Haleluya.
ngo ku buryo abantu bazajya barimo baryumva gusa bakuzura umwuka wera, bakaryumva bakava mu byaha bakabatuka, kubyumva ubwaryo bikabera abantu imbaraga zibahagurutsa zigahindura ubuzima bwabo. Haleluya. Iyo ni inkingi ya mbere Imana yavuze. Inkingi ya kabiri ngo izaba ari ibitangaza bikomeye Imana izabakoresha. Ngo bazakora ibitangaza bikomeye bikomeye bikomeye. Ibiragi bizavuga, abari mu tugare bazahaguruka, imbaga abantu bazazijugunya, ngo indwara zikomeye zizakira. Ngo kandi ibyo bizaba biba mu buryo bworoheje bitagoranye cyane. Ngo bazajya birukana abadayimoni batiriwe bifata umwanya. Haleluya, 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 haleluya. Hanyuma ngo inkingi ya gatatu izaba ishingiye ku baririmbyi. Imana izabatera inkunga abaririmbyi. Imana ibaha umugisha cyane, kandi nanjye nkunda abaririmbyi, ariko n'Imana ibakunda kurushaho. Imana ibakunda kurusha kubera ko niyo yabahamagaye. Izaba ishingiye ku baririmbyi. Ngo baririmbyi bazaba batariyanduje, ngo Imana izabaha kuririmbira mu mavuta, ngo ku buryo ngo bazajya baririmba bakaririmba abantu barimo babohoka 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 babohoka. Ngo abantu bazajya bakira ibitangaza baririmbyi barimo baririmba gusa. Nka kwa kundi kwa Dawidi ngo yajyaga ajya gucuranga kwa Sawuli, ngo yacuranga gusa ngo yaririmba, ngo imyuka mibi ikagira gute? Imyuka mibi igahunga. Muvuge cyane ngo amena. Mwongere cyane ngo amena. Haleluya, haleluya. Ngo rero hazabaho kuvuga ubutumwa mu buryo bukomeye, ngo ndetse ngo abo bazajyana ubutumwa mu mahanga. Ngo kubera ko abambere bagiye amahanga, ngo bagiye bashaka ubuhungiro, bashaka n'ubuzima, ngo hanyuma bagezeho ngo ntabwo bavuze ubutumwa nk'uko buri, ngo n'ikimenyimenyi nuko ntawe bigeze bahindura. Ngo kubera ko bahinduye ubutumwa bishakira indamu n'ubuzima, ngo ariko abo ngabo bo bazabujyana, ngo ndetse bamwe muri bo bazabuzira, bazemera kubuzira. Ngo ariko kubera ibitangaza bazaba bafite Imana ibakoresha, ngo bazavuga ubutumwa cyane ku buryo amahanga menshi azahindukira akamenya Kristo, kubera abo bantu Imana izahagurutsa. Imana nitugirire neza cyane. Haleluya, haleluya. Munteye rero kwibuka, ni ukubera kuriya muhimbasha Imana binyibukije ibyo bintu, numva nongeye kubyuzura no kubyibuka, ndavuga ngo reka mbibibutse. Haleluya, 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 haleluya. So bazagenda no bakora ibitangaza bikomeye, kandi nukuri ubamuzi bavuga ngo icyo gihe ngo n'igihugu ngo kizaba gifite ihumure, ngo n'ibihuha bizaba byarashize n'intambara n'ibindi, ngo kandi ngo kizaba cyubakitse, ngo ariko kandi nanone ngo kizaba ari cyo gihe cya nyuma cyo gutegura umugeni wa Kristo. Muvuge cyane ngo amen. Mwongere cyane ngo amen. Haleluya, haleluya. Reka rero noneho tuze mu nyigisho, tusubire mu nyigisho hanyuma tugaruke mu mwanya. Ibingibi byo ntago ari biteguye, ariko hari igihe biba ngombwa ko umuntu yibuka. Namwe mujye mwibuka, kandi mujye mwibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, niko ijambo rivuga. Imana ishimwe cyane. Mujye mwibuka kugira neza kwa, mujye mwibuka ibyo Imana yavuze, kandi uyu munsi wa none kuba turi aha ngaha nuko Imana iba yarabivuze. Imana yabivugaga kera tutabyumva tutabishikira, yuko tuzahagarara imbere y'abantu benshi nk'amwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ubu namwe hari ibyo Imana ibavugaho, kandi muzajya mugenda mubibona uko bwije nuko bukeye. Nubona abakozi Imana bahagaze hariya bicaye hariya muri ya myanya yabo, muzamenye ko hari igihe bahoze bicara ku musozi nk'hariya, cyangwa bakicara inyuma y'abandi. Hari urugendo abantu bagenda, ukava ku ntebe ya karindwi ukaza ku ya gatandatu, ukava ku ya gatandatu ukaza ku ya gatanu, ukazarindwi ugera ku imbere. Niyo mpamvu burya abantu bazirwanira bajya bantera ubwoba, ariko iyo bitonze neza Imana ikazahabicaza, biba byiza cyane iyo biturutse ku Mana.
none muhereze Imana icyubahiro niba muyikunze cyane. Haleluya, haleluya. Bavuze rero ku Mwuka Wera muri iyi minsi, kandi twakoranye umurimo ndwaye grippe, ndwaye inkorora, ariko ndashimira Imana ko yakomeje kugenda imfasha. None nkabangeze ku munsi wa gatandatu, numva ko nijwi rimeze neza, ariko naho ritameze neza ntabwo bitubuza gukorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Ko twaraye kuyikorera mu bihe byose, mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Imana ishimwe cyane. Twavuze rero cyane ku isezerano ry'Umwuka Wera, kandi twavuze ko ari isezerano ry'umuntu wese wavutse ubwa kabiri wogejwe n'amaraso ya Yesu. Buriya ni isezerano rye, kandi ndifuza cyane ko ibintu twakomeje kuganira muri iyi minsi mwabyitaho cyane, kuko abantu Yesu yabibwiraga mu gihe cye bari abantu bari baramukurikiye, kandi bari abantu bari barizeye, ariko yabonaga ko nabavamo akabasiga gutyo gusa bitazigera bishoboka ko bazakomeza inzira basizemo. Aricyo cyatumye rero abasezeranya isezerano rikomeye rya Mwuka Wera. Arabwira ati nubwo nzagenda ariko sinzabasiga nk'imfubyi. Imana ishimwe cyane. Rero yabonaga batazabishobora gukomeza inzira. Icyo cyari kimwe. Bagira ngo babwire ngo iyi nzira tunyuramo y'agakiza, mujya mubona ko yananiye benshi, kandi namwe ndagira ngo mbabwire naho muyikunze mwifuze cyane kwakira imbaraga z'Umwuka Wera, kuko nizo zizabashoboza. Haleluya. Nizo zizabashoboza kugenda munesha ibigeragezo mugenda muhura nabyo cyangwa se mugenda mucamo. Rero bwa mbere Imana Yesu ubwo yabonaga batazabasha gukomeza iyo nzira, umunsi azabasiga akagenda. Niyo mpamvu rero abasigaye bababwira ati mutegerereze mu murwa hano Yerusalemu ntimuhave kugeza mwakiriye imbaraga z'Umwuka Wera. Ikindi buriya kwari ukugira ngo abantu babone imbaraga zizatuma banesha koko ibyaha, hanyuma bagakizwa neza kugira ngo bazajye mu ijuru. Ubu ngubu bajije abantu bose hano bakubwira ko basenga, ariko nagira ngo mubwire ngo haramutse haje tesiteri y'ijuru igatesta buri wese, ushobora gusanga abantu bakeya cyane aribo impanda ivuza aka kanya bashobora kuzamuka. Kubera iki? Kuko abantu benshi bananiwe gukizwa neza, baba mu by'Imana batabibamo neza. Bamwe barabikunda ariko ngo bagashimisha Imana iminwa yabo, ngo ariko imitima ikaba kure. Abantu bagatinya kwinjira neza mu by'Imana. Umunsi nawe akudubikemo muri iryo riba, akwibize. Biramugenze ngo Yesu akwibize muri iryo riba uyu munsi aka kanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Akwibizemo mu mwanya umwe, bahuje iki? Ngo nuko bigenda gute? Batungurwa n'umuriri umeze nk'uw'umuyaga uhuha, ariko ngo wari uvuye hehe? Wari uvuye mu ijuru. Haleluya. Habaho igitingito, habaho igishyitsi, humvikana umuriri. Haleluya, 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 haleluya. Batungurwa n'ibyo bintu, hanyuma ngo umuyaga ugira gute? Uhuha cyane, uhuha cyane, uhuha cyane. Mbega umuyaga mwiza. Oya n'aka kanya n'uhuhe cyane. Icyakora tuzahabwa imbaraga Umwuka Wera natumanukira, kandi tuzaba abagabo bo kumuhamya i Bweyamvura, Kigali yose no mu Rwanda
no kugera ku mpera y'isi. Muvuge cyane ngo amen. Haleluya, haleluya. Reka tubikure mu nzagiye, hanyuma tubigire ibyo bita fitire proche, yegereye cyane. Tuvuge ngo icyakora turaha, uko bavuze ngo mu minota mike. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bagiye icyakora turahabwa imbaraga, Mwuka Wera natumanukira. Ibwira mvura i Kigali yose no mu Rwanda no kugera ku mpera y'isi. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Nagira ngo akanyuma tukavuge mwese muhaga. Yesu ashimwe cyane. Abaririmbyi mumbabarire muva aho ngaho muze sha. Muze aho muhagarare hari abandi mugende hari abandi mugende hari abandi mugende hariya munyanyagira ahantu hose. Iki kibuga cyose tugifate mu izina ryande. Kandi iyo mvuga mukagenda gahoro numva bimbabaje mujye mwihuta nk'abasirikare bande. Haleluya, haleluya. Tugiye kuvuga ngo icyakora duhawe, ngo tugiye kwizera. Haleluya, haleluya. Tubivane mu nzagihe tubigire ibyaka kanya. Haleluya, haleluya. Niturangiza dusenge Imana. Amen. Muriteguye? Ngo turabona icyakora duhawe imbaraga, Umwuka Wera aratumanukiye. Ubu aratumanukiye, tubaye abagabo bo kumuhamya ibwera mvura Kigali yose no mu Rwanda no kugera ku mpera y'isi. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwumve ko ari aka kanya, mwumve ko ari ubu ngubu, mwumve ko nta kindi gihe dutegereje, mwumve ko nta kindi kintu kigeze gute gisigaye. Amen. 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 Rimwe, kabiri, gatatu. Icyakora duhawe imbaraga, Mwuka Wera aratumanukiye, tubaye abagabo bo kumuhamya ibwera mvura Kigali yose no mu Rwanda no kugera ku mpera y'isi. Amen. Ongera cyane ngo amen. Ongera cyane ngo amen. Ongera cyane ngo amen. Ndashaka ko buri wese uko abyumva tere haleluya. Nereze bagrima. Nerevo besangolebe. Nangolebe besai. Nesisangolibe. Abarindi mwongere muhaguruka mwihute cyane. Muzunguruka iteraniro ryose. Muvuga ngo turakongeza mu izina rya Yesu Kristo. Iyo umuntu afite umuriro arakongeza. Ureke ibintu byo kwicara. Muzunguruka ryose. Dopeva bayasire. Odaliberefo. Odaliberefo. Mwatura ngo bantu ngo bakire Mwuka Wera. Bakire Mwuka Wera. Bakire obandote. One pango libe. Onaya yaige. Ora libanda shendema. Tudedebe. Leve sango libe. Hari imbaraga nyinshi zamanutse. Hari imbaraga nyinshi zamanutse. Pedeva dosilibwa. Shenetando leveki. Abantu barimo barakorwaho. Abantu barimo barakira. Abantu otayisiri minifo. Abantu barimo barabohoka. Abantu barimo barabona imirimo y'Imana. Abantu liberefo. Non le secret va de bon. Kikirere cyuzuye ingabo z'abamarayika. Kandi nta kindi kibazanye. Baje gukorera abantu b'Imana. Oshe. O bestia. O te pishe ken. Release. Ora se bora shalibe.
Batiza Yesu, batiza Yesu, batiza Yesu, batiza Kristo, batiza, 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 haleluya, batiza Kristo, batiza, batiza, imbaraga z'Imana, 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 Kristo batiza, Kristo batiza, Kristo batiza, Kristo batiza, oh haleluya, haleluya, Kristo batiza, hadasharabaya shadakayaba, sotayabaya sakayabaya, baya yashando, batiza, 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 batiza. Aye mana, mana nyirikabo, mana nyirikabo, mana nyirikabo, mana nyirikabo, mana nyirikabo, mana nyirikabo, mana nyirikabo. Hallelujah, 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 hallelujah. Mana nyirikabo. Yesu, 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 Yesu. Umuriro wawe, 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 abawa, umuriro wawe, umuriro wawe, umuriro wawe, nakaya bashaka yawe, umuriro wawe, umuriro wawe, umuriro wawe, umuriro wawe, oh hallelujah, oh hallelujah. Betaya sika, ropraya dekaya shando, litaya bigatika, rara shando braisika, ombaya tika, umuriro wawe, umuriro wawe, batiza abantu wawe, batiza abantu wawe, batiza mana. Bakiri ibishasha, buri wese yakira igishasha. Haleluya, salatraye, haleluya. Yesu akiri ishimwe, haleluya. Yesu akiri ishimwe, yakire Kristo, yakire Kristo, yakire Kristo. Hadashanda praya, eshadatika, haleluya. Muyakire mu izina rya Yesu, haleluya.